BAKRISTU bavandimwe icyumweru kiza kuri twese. Amasomo yo kuri iki cyumweru nayakurikira. Isomo rya mbere turarisoma mu gitabo cy'Imuka Misiri umutwa 17 murongo wa 8 kugera kwa 13. Turasoma muri Zaburi 121 mudukobona 120. Somo rya kabiri turasoma mu ibaruwa ya kabiri Paulo Mutagatifu yandikiye Timote umutwa 3 umurongo wa 14 kugera kwa 17 n'umutwa wa 4 umurongo wa 1 kugera kwa 2. Ivanjili umunsi turasoma muri Luka umutwa 18 umurongo wa 1 kugera kwa 8. Mu byumweru bibiri bikurikiranye Yesu atwigisha gusaba ngo dusabe tutarambirwa. Mu cyumweru gitaha ngo dusabe twiyoroheje. Dusabe tutarambirwa nka Musa wirirwaga yambaza nyagasana umunsi wose kugira ngo Abayisiraheli batsinde abanzi babo. Dusabe tutarambirwa nka wa mupfakazi wo mu ivanjiri udasiba gutakira umucamanza umurenganya. Niba bagira nabi bumva babatakira, Imana yose ntiyatega amatwi abayambaza. Nicyo cyanditswe mu ivanjiri ya none. Niba cyanditswe gitagatifu cyose cyaramuhumekewemo n'Imana, dusabe rero tutarambirwa. Imana ntibeshya, ntiyoba, ntiyobya abantu. Iratubwira none iti musenge iteka mutarambirwa. Ngaho rero dusenge koko tutarambirwa. BAKRISTU bavandimwe, PACIS TV, televiziyo ya kizaga turika mu Rwanda ibifurije kugira icyumweru gihire.